dore dendo nsigaranye imbere n'inyuma kandi nazo ntabwo zimeze neza. Nk'iy'umweru murabona rwose iri gusodoka, gusa ubuvuzi bwose njya ngerageza bukamfasha ndabukoresheje. Ninziha iminsi 2 ndebe hari ukuntu njya mvurisha ibizungu nkavurisha n'ibinyarwanda, byose nkabibisikanya ugasanga bitanze umusaruro. Icyari kigiye gupfa kikazuka. Imana imfashe ubuvuzi nakoresheje rwose bugira ikintu bumarira izi ngizi zirokoke byibura. Uwiteka bimfashemo. Iyi ndwara ariko nubwo zagiye zifatwa zigahita zipfa, izi zasigaye zarazahaye. Urabona nk'iriya nini yanatera igitera, yaranabyaye ku matungo, ku nkoko baruguturaga nk'inshuro nka zingahe. Imaze gukuza inkoko ku buryo nazo ziri hafi gutera, ziragaragaza ibimenyetso ko zigiye gutera. Nuko abana yaturaze nabo yagize ibyago bagasohoka bose, nyina itari kumwe nayo ibisiga bikadutwara. Ariko ubundi dendo nta gisiga kijya gitwara umwana uri kumwe na dendo. Ariko ukuntu iri gusodoka nayo, reba amababa yayamanuye, imeze neza nayo. Nyagasani rwose abe kuri izi dendo zisigaye. Ahubwo iy'umweru nzi ko rero yapfuye mbere, kuko rero nari nageze kubona ntazi ukuntu imeze. Ndababwira ngo bajye bayinshungira, none izari zikomeye nizo zagiye kwikubitira. Ariko irarembye mu zo mvuye zose.